Yes. Ikipe wabonye ute umaze kunyagira Marine ibitego bitatu. Ni ikipe wabonye ute muri rusange. Ebana ikipe yacu imeze neza ku bakinnyi bacu beza cyane. Ariko ikintu nabwira abanyarwanda nuko APRFC ubundi nagarurira mu kintu igomba kwereka abanyarwanda. APRFC yakinye kuriya kubera ko ari abana b'abavandimwe twahuye nabo. No kuvuga ngo tariki 12 nibwo muzabona umukino nyirizina mukabona ikipe dufite nimba ishoboye cyangwa nimba idashoboye. Mukamenya nimba abakinnyi APRFC yaguze nimba ari beza cyangwa nimba atari beza bari ku rugero u Rwanda rwishimiye cyangwa se abakunzi ba APRFC mu rwego rw'imifanire twishimiye. Mbese uriya mukino ni unyereka yuko dufite ikipe nzima. Nanone nitumara gusohoka tumaze gusohokera igihugu banabyaye ndabareba bavuga ngo indege igiye kugenda ngo nagire ubuzima. Indege ngiye ndizeza abanyarwanda bose bakunda APRFC yuko indege yacu itazazima noneho tugomba kugenda tukagera mpaka no mu matsinda. Musaza ubonye uyu mukino muri make ngiye banyitaga AK Gahembe guturuka muri online. Abakinnyi nubwo tutarabamenya neza ari abanyamahanga Shaibubu na Baruwanga ntabwo turamenya kubatandukanya, ariko ikipe yacu ukuntu imeze itandukanye n'ikipe twakoresheje mu myaka ishize. Twebwe ikipe yacu rero iziri inyuma zose shampiyona turayizeye. Iyi kipe ni inyururirana indege izangeza ahantu kure hashoboka. Byabinda bareba bavuga ngo hafi ngo indege ntizazima, hazima indege yatse kandi indege yabo nayo igeze ku kibuga nayo irazima ntabwo ikomeza kwaka. Niyacigira zimwe nubwo bayihagarika amasaha makeye. Ikipe yanjye rero ni nziza kandi naguze neza kubarusha. Nibahagarare rero duhangane muri shampiyona no mu mikino yose tuzadora. Babiri batatu babonye nubwo bavuze kutari abamenya ko byibuze babonye nimero zabo bari bambaye. Ebana nimero 10. Nimero 10 ni nimero 8. Na Shaibu. Na n'umwataka wari wambaye 29. Uriya kabisa na Shaibu. Ubariya n'abana beza kandi twabishimiye. Ahubwo turashimira fande wacu kabisa wazanye impinduka muri APRFC. Wabonye yuko natwe abafana bagarutse ku kibuga, sitade yari yuzuye. Nta murewe wari urimo ni ibikono. Ahubwo imbogamizi dufite ubu ngubu kugeza izi saha, ahantu tuzashyira abantu ku itariki 12 kugira ngo twibere isomo rya ruhago. Iyi sitade ni ntoya. Ikintu ngiye gukangurira abafana twebwe tukabwira abafana ba APR, ikintu ngiye kubabwira ahangaha nk'umukuru wabo nka Gahembe mu ijambo ritoya, saa tanu tuzabe turi hano ku kibuga dushwanyaguze kandi imyinjirizo yacu ku bafana ku bayobozi bazadufashe bayigire neza cyane ku bufatanye na Ferwafa kugira ngo hatazavuka ivururu. Nkanjye Gahembe ni ukuvuga ngo ikintu twabwira abareyo nibatazinduka nabo babibonye ino ofisho kabisa ya mbere babonye. Babonye ko stadio seriyuzu y'abafana ba APRFC, yaba hano yaba kwa Seburenga yaba muri tribune y'abanari babonaga ko yariyuzuye abafana ba APRFC gusa. Rero iyi ni intangiriro babonye nubwo tariki 12 nibatazinduka ntabwo bazabona hantu bicara. Sinajya kumvishika ngo amatike bayaguze uzagera mbere ntuzinjire, ahubwo arajya mbabwiye ko n'amatike tutamaze kuyishyura yose. Victor Mbaoma we yatweretse yatsinze ibitego 4 nubwo heme 3 ako n'umwata kubona ufite ubwenge ukora muvoma nyinshi utsinda azatwibagiza abakinnyi bose twagize abanyamahanga banakomeye nicyo nabosheje kubona. Undi mukinnyi ni Shaibub. Shaibub ni umukinnyi ukina ikibuga cyose wabibonye nta ruha. Hari abantu bamwibeshyagaho ngo afite imyaka myinshi Shaibub yavaga repaka igihugu cyose yakigendaga kandi arinze arangiza umukino amapase kwambura imipira byose arabizi. Undi bibeshyagaho ni Tadeo n'abantu benshi bazi ngo nawe ngo afite imyaka myinshi ariko wabibonye yatangiriye muri Axe nyuma binjizamo umudefanseri asubira kuri gatandatu ni umukinnyi ubona w'umuhanga yaba asongwe nawe wabonye ko ni umukinnyi ufite ingufu wera imini umujyumwe abakinnyi babiri batatu akiruka urebye n'abatakinnye nabo yaba wa mudefanseri Benjamin yaba Dani nabo bazajyamo tubarebe nda kuri Kiyovu ariko urabona ko APR ifite abakinnyi beza. Nibungikanya n'abakinnyi b'abanyarwanda ubona ko ikipe yacu izabikomeje mu butumwa abarejo icyo nicyo nashakaga mu kanya waruri kuvuga ngo amatike yarashize ngwino hano igira hino ibintu bimeze bitya rero ibyacu tubikora kare katurebe iyi ni uyu munsi reba ingiye iyo hejuru yayo ndayibona rwose reka tuyereke cameraman ndayibona message ya mbere message bakize isohora Ferwafa twahise tugura amatike twese. Uyu munsi Ferwafa yatangaje ko imyanya imaze gushyira ku kigero cya 35%. Urabona iyi stade izayuzuye n'abapere apana barejo Rayon Sports yo nireba nabi izajya kwicara muri ka kantu dore ngakareje hariya ni honyine izabasha kubona imyanya kuko aho tuzatwahuze. Icyo nabwira abareyo rero bamubonye Victor Mbaoma
nibitego bitatu azajya atsinda yadatsinze bitatu agenda karamwica icyo twabwira bareyo bagira ubwoba bahandayike ikipe yabo twabonyeje hano nta kintu izamara ku itariki 19 bararitse bazarara barira Center Studio de Porto Rico de Geloman gira corona kituna logo kituna grief jamani kama washabiki wa IPR tunashukuru sana majenero hafu tuko tayari kupiga piga kila timu yote hii